igiye gufata umujyi wa Uvira. Twamanutse muri tayari abantu bari kuri YouTube no kuri radio. Ibimenyetso bigaragaza ko umujyi wa Uvira ushobora kuba ugiye gufatwa vuba. Giye gufatwa na M23. Muri tayari mukabibona. Kandi turabibabwira kugira ngo mubimenye. Kimwe mu kimenyetso cya mbere kigaragaza ko umujyi wa Uvira ushobora kuba ugiye gufatwa. Turabihera ku byemezo by'abaminisitiri bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byatangajwe na Patrick Muyaya ku munsi w'ejo. Ntabwo ari umunsi w'ejo. Ibyemezo byatangajwe muri weekend ishize. Urikubijya nese inama bishize. Okay, nibishize ako nejo yabaye. Nayo. Niby'ubushize. Niby'ubushize. Okay. Nuwango mu byemezo byatangajwe n'inama y'abaminisitiri yabaye mu mpera z'icyumweru gishize muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Leta ya Kongo yatangaje yuko ifite ibimenyetso byose bitandukanye byerekana yuko M23 igiye gufata umujyi wa Uvira. FARDC ari byitangariza leta pana abasirikare inzego za politiki. Ubwo ni umukuru w'igihugu wabyitangarije kuko niwe umuvugizi wa guverinoma n'inama y'abaminisitiri. Urumva? Ibi rero urabizi bushize twarabisesenguye turavuga se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birimo gutanga intabaza kubera iyihe mpamvu. Mbere na mbere leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatanze intabaza kugira ngo nayo mu by'ukuri byerekane yuko imyiteguro irimo yo kurunda ibisasu byinshi ndetse n'intwaro ziremereye muri biriya bice bya Uvira ntazagira umuntu uzavuga. Ariko bakabitangaza nyuma y'uko n'ubundi M23 nayo yari maze gusohora itabaza ivuga iti leta ya Kongo irimo kurunda intwaro nyinshi hafi y'ibirindiro byacu. Urumva? Noneho amakuru akaba arimo kuvuga yuko nyuma y'ibyo byose iyo ugiye kugereranya ukareba uburyo ki imijyi ya Goma na Bukavu yafashwe bijya gusa n'ibintu birimo kujya kubera Uvira. Nk'urugero nko muri Bukavu. Bukavu yafashwe nta mirwano myinshi baye kubera yuko M23 yari yahagose ibanje gusenya ibirindiro bikomeye bya gisirikare biri hafi aho. Leta ya Kongo yari yashize ku kibuga cy'indege cya Kavumu. Kuko Kavumu hamaze iminsi Kavumu rero imirarwana. Kuko iyo Kavumu itavamo hari kuguma hari support. Ntabwo Bukavu yari gufatwa. Hanyuma kandi ibi ngibi bikanajyana n'ibyabaye ku kibuga cy'indege cya Goma. Ubonye ko ku kibuga cy'indege cya Goma naho iyo M23 tahafata ntabwo byari gukunda ko Goma ifatwa. Ntabwo Goma ari kuko hari haronze ibisasu byinshi byari byiteguye kurasa kuri M23 ku buryo M23 yahagose yabageraho abataramo bagatangira kurasa mu Rwanda. Kandi ubundi mu nzira bari bahawe bari basigiwe batangiye kurasa ku muntu ushobora kubakira ku Rwanda cyangwa se basigiwe n'inzira y'amazi hahandi abajenerali bahise bari mu mazi. Iyo ugiye kureba neza ibyabereye muri Bukavu ifatwa na M23 hacimo iminsi 3 ndabyibuka. Leta ya Kongo nta kintu iravuga. Bamwe tunakora hano ibiganiro cyane cyane abarundi kuko niba bari bagaragaye mu makamyo birukanka twabonye amashusho wabonye yakamyo y'abarundi basohokaga muri Bukavu birukanka. Yego nge narayabonye. Warayabonye. Badutuka ngo murabeshya. Bavuga ati murabeshya. Ngo ntibishoboka. Ati ntibishoboka ati nongo leta ya Kongo ntirabitangaza. Nyuma y'iminsi 3 Patrick Muyaya niwe wagiye kuri televiziyo y'igihugu yemera yuko Bukavu yafashwe n'umwanzi. Avuga yuko Bukavu ingabo za leta zayisotsemo zitarwanye ngo ku nyungu z'abasivile ngo kugira ngo badapfa ngo twaretse umwanzi tumusigira umujyi ati kugira ngo tutarwana hagapfa abasivile benshi ngo gusa mu minsi mike ngo uyu mujyi tuzagaruka turahita twongera tuyisubize. Hashize amezi angahe? Hafi 6. Kandi icyo gihe yari plan yakozwe na M23 yo kugota umujyi wa Bukavu kugira ngo bawusohokemo bemye. Igice cy'umwaka kigize gute? Kigiye kurangira. Haya wafashwe mu kwa kabiri. Umunsi turi mu kwa karindwi washize. None se igice cy'umwaka ndi kuvuga nyine. Amezi 5. Iki ni kimenyetso ro cyerekana yuko M23 igiye gufata Uvira. Ni n'urwikekwe ruri mu mujyi wa Uvira. Hagati y'ingabo mu ngabo mindani no mu banyapolitike hose.
amakuru mfite nahawe n'abantu bari muri Uvira bambwiye yuko kuva kuri guverineri, urabizi guverineri wa Kivu y'Amajyepfo washyizweho na Tshisekedi, bamwita Perusi, asigaye akorera Uvira. Ariko amakuru mfite yandi nubwo akorera muri Uvira ataha i Bujumbura. Ayo makuru ni abantu ba Uvira banyemereye bavuga yuko kuva kuri ba guverineri kugeza ku bayoboye urugamba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kumanuka kuri ba burugumesitiri bayoboye amakomine agize Uvira bose barakora kumanywa, hanyuma saa 10 bagataha Bujumbura, ntabwo bajya bazirenza, bataha Bujumbura, barambuka bakajya Bujumbura. Nabo barabimenye ko ibintu bikaze, ngo kubera yuko ngo baba bizeye yuko ngo isaha n'isaha ngo bafite amakuru yuko M23 izafata Uvira nijoro. Ngo niyo makuru y'ubutasi bakuruye, ngo niyo makuru ubutasi bwabo ngo bwababwiye ko M23 bizafata Uvira ari mwijoro, ngo bashobora kuzabyuka mu gitondo bagasanga bagoswe. Ngo ubwo rero kubera ko batizeye inzego z'umutekano zabo ko zasubiza inyuma M23 niyo mpamvu bitahira Bujumbura. Ikiro ni ikindi kimenyetso kigaragaza yuko muri Uvira nyine hari urwikeke ko M23 ishobora kuhafata. Guverineri wa n'inzu abamo i Bujumbura iri muri quartier asiatique, kugira ngo banze ubyumve neza ko nibyo amakaritiye bireke n'amakaritiye yabo bagiye bayatubwira, nti ngombwa kuyavuga kuko wenda tunayavuze ngo M23 kayamenya ngo yabasanga baranabizi M23 bizi kuturusha ubutasi zikomeye. Ariko buri mugoroba barambuka n'abajenerali baze kuyoboye urugamba ukajya kurara bawe ukabasiga muri Uvira ukambuka ukajya mu kindi gihugu. Ariko sha urumva cyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ikimenyetso kinagaragaza yuko mu makuru hari nuko M23 umunsi izafata Uvira inzira yonyine basize ngo ni ya Bujumbura. Nubundi ariko M23 ariko yabigenje ho bizaborohera si nk'igihe yafataga Goma bagatinya kwambuka mu Rwanda. Ho nubu barambuka bazambuka nta kibazo, biremewe bazambuka ku bwinshi kandi bizorohera M23 mu gihe bose bazaba bambutse, cyane cyane abayobora urugamba. Uhamugana ishobora kuzafata ninjoro, none se niyafata ninjoro bakiyongozi badahari ntibazagaruka, bagaruka gukora iki? Ariko sha ubwo rero niba abantu bari ku rugamba bakaba batinya kwegerana nabo mu by'ukuri bayoboye, ni ikibazo gikomeye cyane. N'amakuru mfite arimo kuva Uvira nuko harimo akavuyo ka Wazalendo, ba Wazalendo ngo bagiye kubaha ibyangombwa. Bose ngira ngo igikorwa kizatangira kuwa mbere. Bagiye kubaha indangamuntu ngo zikoranabuhanga ku buryo ngo bazajya bazerekana, kuko muri Uvira ngo hari akavuyo k'amabariyeri. Buri muntu wese arimo arabyuka mu mudugudu akishingira bariyeri, ati ndi Wazalendo, ati muzana amaturo, ati yaba waba uyabimye ati wewe M23 kabara kubise. Ugasanga rero mu by'ukuri batangiye kwimeninda, ugasanga abantu b'abaturage bari aho ngaho barimo kubakubita babaka amafaranga yabo babita ngo ni M23, kandi mu by'ukuri ahubwo ari ikibazo cy'agafaranga. Ubwo rero bagiye ngo kubashiriraho ibyangombwa bibaranga ku buryo buri wese uzajya afatwa yigize Wazalendo nta byangombwa afite ngo agiye kujya afungwa. Ko rero nakavuyo kari hari muri uriya mujyi bigaragaza yuko uyu mujyi ushobora kuba ugiye gufatwa. Ikindi hari amakuru avuga yuko ubutegetsi bw'u Burundi bwatangiye kugira ubwoba, aho bubona yuko umujyi wa Uvira ushobora kuba ugiye gufatwa, ndetse bukaba bwaratangiye kwinjira muri negociation na M23. Abo muri M23 byo narabivuze, bari muri AFC barimo kunegosia buryo kingabo z'abarundi zazava muri Uvira zikajyana n'ibikoresho byazo. Oya, ibyo ngibyo kuba ku n'uyu munsi bashatse babivanayo, aho barimo baravuga bati twebwe negociation barimo nimufata Uvira ntimuzadutera, Bujumbura ntimuzabarwanyije tukabahera Goma tukabageza muri Bukavu, nimufata umujyi wa Uvira ntago muzigeramo tugaba bitero ngo ubutegetsi bwacu bw'abadede buhirime. Ese twigendeye koko ntimwaza? Oya, ntuza bwo General Nevari mu nzira zo gutererana Tshisekedi kuri uru rugamba. Ubwo rero abarundi bakabigiramo ubwoba gakeya, bakajya muri izo negociation ariko bagakomeza bakarwana bagati se M23 wayizera gute? Amagambo ubwo Neva yavuze yivugira ngo kwinambara ngo igomba ngo kuba rusange y'aka karere, akavuga yuko ngo muri M23
ngo hari abantu barimo gukora stage ngo kugira ngo babereka agashinja u Rwanda avuga ati u Rwanda ngo rurimo gufata bamwe mu bajene b'abarundi bahungiye mu Rwanda hitwa ngo Mahama. Ibyo ni ibintu neva yivugiye mu kwezi kwa mbere ngo noneho babarangiza ngo bakabajyana muri M23 ngo bagakoreramo stage ngo gihe rero ngo bazaba bamaze ngo gufata ngo Kongo ngo bazahita bambuka mu Rwanda ngo stage yarafashe mu Rwanda cyangwa mu Burundi ngo stage yaramaze gukunda ngo ubundi neva basubiza inyuma nayo magambo yose umukuru w'igihugu yagiye avuga bakavuga bati ibi bintu ahari M23 ndashobora kuyizera ariko amakuru mfite nuko ngiye bageze kuri M23 babwira ati toke tubundi murakora iki hano mwakagombye kuba mwaragiye M23 ntabwo ibananiza ati mwagiye urumva bo bagashaka ngo hari ngo amasezerano turasinyana amasezerano mu bishyire ku mugaragaro hoya bagati mu bishyire ku mugaragaro ngo hoya ngo tushaka yibanga ayibanga kandi muvuga yuko hano ngo mwaje ubu Burundi busigaye bwahinduye imvugo ngo noneho busigaye buvuga ngo bwaje ngo kurinda imbibi z'igihugu ariko ejo bundi minisitiri w'ingabo mu gihugu cy'u Burundi yararimo arageza ijambo ku yararimo aganira n'itangazamakuru yaganiraga n'abanyamakuru arimo aragaragaza ibikorwa byakozwe na Minisiteri y'Ingabo muri uno mwaka w'ingengo y'imari warangiye kuko urabiza ahantu hose mu mwaka w'ingengo y'imari urangiye ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatandatu. Umunyamakuru amubaza ikibazo kijyanye n'ingabo z'i Burundi ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuko kugeza uyu munsi twagiye tubigarukaho ingabo z'u Burundi ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntago hazwi umubare wagiyeyo, ntago hazwi umubare upfirayo, ntago hazwi ese amasezerano avuga iki, ese umusirikare w'umurundi uri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo agenerwa iki. Ibyo ntago bizwi n'amakuru tujya dutanga nayo tugenda dukuramo imbere mu ngabo z'u Burundi ndetse na bamwe mu begera ubutegetsi bw'u Burundi batubwira ko ibintu byifashe. Bamwe bakatubwira yuko amasezerano Evariste Ndayishimiye yasinyanye n'umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo avuga yuko buri musirikare w'u Burundi buri kwezi agomba kujya ahabwa 5,000. Noneho mu gisirikare cy'u Burundi bakatubwira ko muri ibyo 5,000 umusirikare w'u Burundi afatamo amadolari ni 75 gusa 75 akayafata mu ntoki, hanyuma we umusirikare w'u Burundi akagumana umushahara wiwe kuri konti zo mu Burundi. Hanyuma 75 nayo kumufasha 4,925 y'amadolari y'Amerika bakavuga ko ajya mu maboko y'umukuru w'igihugu gusa. Nta wundi na minisitiri w'ingabo ntaryaho nuza nuriya mutaramu nago ngo ajya aryaho uriya prime niyo ngabo mugaba mukuru w'ingabo. Reka da. Noneho rero minisitiri w'ingabo hara mu Burundi yavuze yuko amasezerano ikimbere na mbere yavuze ko ingabo z'u Burundi zitenda kuva muri Kongo, ntizenda kuhava. Icya kabiri avuga yuko bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kurinda imbibi z'igihugu cy'u Burundi bahanaho imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko abantu bakibaza n'abarundi nibyo bahoze bateraho comment, ayo n'amakuru official tuba tuvuga ntago ari ibintu ndimo ndahimba, ni ibintu yavuze n'abantu bari mu Burundi barabizi. Bakamubaza bakibaza kuko ntago bamubaja yabikwebye, bakibaza abarundi bahereye muri Kivu y'Amajyaruguru bari nimbibi z'u Burundi baramanuka bagera Bukavu bari nimbibi z'u Burundi. Reka duhera aho bahereye urumva bahereye ahantu burya abarundi bahereye Bunagana burya barwanyeyo sibyo bajya ahitwa mu Rubaya Masisi Rucuru za Sake Goma mu mujyi Bukavu none Uvira niho bari kuvuga ko barinda imbibi. Buri no babishize mu kurinda imbibi by'intambara birasetsa ni nk'ibitero bya Putin nibyo bijya binsetsa. Putin kuva yatera Ukraine, Putin avuga yuko we ari mu gitero cy'umukwabo operasiyo ruhumba ngegera niko twabyita mu Kinyarwanda. Ngayima arashakashikisha ingegera zigometse ku butegetsi bw'u Burusiya ku butaka bwa Ukraine, cyangwa mba n'igihugu gifite ubusugire, ariko arimo aravuga ko ari mu mukwabo. Kugeza ubwo uyu munsi uri umunyamakuru kwa Putin kavugira mu gitangazamakuru ko Putin yakoze icyo bita invasion,
cyangwa invasion yateye igihugu runaka, ukavuga ko ari ibitero uko yateye igihugu runaka, icyo gihe bagukatira imyaka 15. Rero umurundi nawe akavuga ati twebwe twibere mu bikorwa byo kwirindira imbibi zacu kugira ngo intambara itazatugeraho. Ibi nanone byongeye kugaragaza ubwoba buri mu gihugu cy'u Burundi, aho bavuga yuko noneho intambara yarenze kujya mbere. Bavugaga ko ngo bagiye kugarura amahoro muri Kongo, ni nako umukuru w'igihugu yagiye avuga cy'u Burundi. Ibyo byarenze none byo ngo bagiye gufasha Kongo kugarura amahoro, birenga ibyo ngibyo, binarenga no kuba bushize BBC yabajije umukuru w'igihugu cy'u Burundi, ramubaza ati se nyakubahwa mukuru w'igihugu, ko mwagiye gufasha Kongo kugira ngo irwanye M23, none Kongo ikaba yaragiye itsindwa, ibisagara bimwe bikuru biremereye bigafatwa birimo icya Bukavu na Goma, byagenze gute? musubize uko yavuze se. Icyo gisubizo nicyo nshaka. Icyo ngibyo mwabibaza ngo leta ya Kongo ngo twebwe twarabafasha, twagiye gufasha. Bifashije umuntu agatsindwa rero ntago bazo wagiye kumufasha, ubazo watsinzwe. Kuri uyu munsi rero urumva imvugo yahingutse noneho Burundi biro kuvuga ati noneho kuvuga ko burimo kurinda imbibi zabwo. Imbibi zabwo biragaragara yuko umujyi wa Uvira na Ujumbura birafatanye. Kwambuka nta kindi bisaba n'intambwe imwe, kawageze uvuye Uvira ukaba wageze muri Bujumbura. Ibi ngibi rero ni byerekana yuko ku rundi ruhande hamwe n'aya magambo ya minisitiri w'ingabo hari mu gihugu cy'u Burundi, ni bigaragaza yuko nyine intambara batangiye kuyibonera ku mipaka kurenza uko iri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ubundi ingabo z'abarundi mbere yuko zijya ku mugaragaro kurwanya M23, uribuka ko zimwe zari ziri muri Kongo, ziri mu kubungabunga amahoro, zari zoherejweho na East Africa Community na EAC, ariko akaba izindi zari ziri muri Kivu Amajyepfo ngo zarwanyaga umutwe wa Red Tabara, urabyibuka. Hanyuma izarwanyaga umutwe wa Red Tabara zihinduka izirwanya umutwe wa Twirwanaho ngo Twirwanaho yiyunze na Red Tabara. Izindi zikubitirwa ahareba Inzega muri Kivu ya ruguru, zimanuka Bukavu. Zari ziri muri EAC, nazo EAC itaha zari ziyunze izari ziri muri EAC nazo, ingabo za EAC zaratashye. Hanyuma ingabo z'abarundi zo ziyunga kuri ingenzi zazo zijya mu rugamba na M23. Aho hose bigaragara ko M23 yagiye izitsinda. Ubwo bwoba rero bw'abo bayobozi b'u Burundi bufite ishingiro. Vuga buti izi nyeshyamba none zaba zikorana na Red Tabara, kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi arebya ashinja nyine M23 ati izi nyeshyamba M23 zaba zikorana na Red Tabara mu gihe badutsindira hariya mu mujyi wa Buvira nk'ukuntu abarundi bahita. Red Tabara igasaba ko M23 yifasha gukomeza Bujumbura, atahubwo igihugu cyacu n'icyaba kinje mu ntambara ku mugaragaro. Ubwo bwoba rero bwa minisitiri w'ingabo, ubwoba bwa Perezida wa Repubulika, n'ubugaragaza ko Uvira iri mu nzira yo gufatwa byanze bikunze. Ari no mpamvu bavuga bati reka dukore negociation yihishe turebe uko twazava hana amahoro. Gusa nyine amakuru avuga kuri negociation, nyine abarundi bakora negociation bakongera bagasubira inyuma bakinangira. So icyo ni ikindi. Hanyuma ikindi kigaragaza ko Uvira igiye gufatwa, Tshisekedi yakoze ishoramari riremereye kugira ngo arwane ku mujyi wa Uvira. Amanura ingabo, amanura abacansho twagiye tubivugaho barenga ibihumbi bingahe, amanura abasirikare bageze mu bihumbi 60, ariko kugeza uyu munsi umubare w'abantu yamanuye ntago urimo gutanga umusaruro nkuko yabamanuye. Ibigaragaza yuko nyuma y'iryo shoramari nta kindi kintu azakora. Ntacyo pe, nta kindi kintu kirenzaho. Niba yakoze ishoramari ryose ahereye hasi kugeza hejuru, akubaka Wazalendo, akubaka FDLR, akubaka Umurundi, akubaka umucancuro bundi bushya, karokirita bundi bushya abandi baranyuze mu Rwanda,
hari n'abajya bavuga yuko ngo bari banyuze mu Rwanda hari abagarutse shabana hano babatanyura batagira ubwo hari abagarutse abagarutse ntabwo ari abajya ku rugamba abagarutse ntabwo ari abajya ku rugamba bajyaho ni babandi bakoresha ngo intuza ushaka umbwire dukora ikiganiro cy'abacancuro gusa nuwa ngo abacancuro bari muri Kongo bari ubwoko bubiri hari abacancuro bo muri Black Water aribo bari abanyakolombiya aribo bajemo hari ababara bo muri Amerika y'Amajyepfo bakazana abantu mu mashyamba baze kurwana sibyo abo bacancuro n'ubundi imbere bari baje kurwana abo ngabo nabajya kuri tere hari abandi bacancuro ba kampani yitwa Agemira nayo ni kampani y'abacancuro iba mu Bugereki ayo makuru tuvuga mujye kuri Google mwandikamo Agemira private military murahita mubibona baretse bakwereka kampani ko ariyo mu Bugereki urumva ikintu bahita bakwereka ko ikorana na leta ya Kongo bahite bakwereka abantu bajye banaverifya n'amakuru tubaha pana kureba gusa ngo umuntu wumve mujye munakora contre verification y'amakuru tubaha kugira ngo abantu bajye bareka kuvuga ngo wenda hari ibihuha dushobora kuba twe tubaha amakuru y'ukuri urumva bakore research ayo makuru ari kuri Google ino kampani yitwa Agemira ishinzwe isoko bahawe na leta ya Kongo barihawe mu mwaka w'2022 Agemira yahawe ikiraka cyo kugira ngo ije ikontorora ibibuga by'indege bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri ibyo bibuga by'indege hari harimo Goma hari harimo Bukavu hari harimo Kisangani hari harimo ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njiri kugeza ubu muri ibyo bibuga by'indege ibisigaye ni bibiri urumva ibisigaye ni bibiri ibindi byarafashwe surebe inkuru ya mbere subisashinze dore inkuru ya mbere ya The Guardian the failed role of Agamira in Goma airport to bayitazana Kongo bini ibintu biba bihari urumva ariko sha nubango rero ino Agemira angaha wagiye kuri nyinshi ariko jya kuri Agemira kwayo dore Agemira bwa mbere iyo bakuzanira The Guardian bakuzanira yabona The Guardian barimo kuvuga ngo uruhare rwo bacancura b'abanyaburayi mu kunanirwa gufata Goma ukivuga Agemira noneho bano bataramo ikintu bari bashinzwe leta ya Kongo yari yabazaniye cyari cyo kugenzura ibitero byo mu kirere cyagiye kimara kugura Skoyi ikimara kugura amadrone yaravuze ati rero ntaga abakongo bana bafite ubushobozi bwo kubikoresha reka tuzane abantu bavuye hanze kabuhariwe bazana bano bantu urabona mu byo bakontroraga mu buga by'indege ubu kugeza uyu munsi bibiri byarafashwe habe cya Kavumu ni cyagoma ubu byamaze gufatwa kandi nibo babigenzuraga ubu rero amakuru ahari dore ngaho uranayabona ubu ngubu Kisekedi yongeye kuzana abandi 120 bo muri Agemira ngo baze gukontorora drone nagari drone gusa baza gukontorora baza gukontorora ibibuga by'indege harimo kugurutsa indege z'intambara izi za Skoyi n'aya madrone ubu rero abangaba bakaba noneho kuko ibyo bibuga by'indege bibiri bya mbere byafashwe ubu bari Kisangani bakaba na Njiri bakaba na Bujumbura abatara muhungu bari na Bujumbura kuko Bujumbura ni hamwe mu hagizwe base y'ikirere muri Kongo kuri no nshuro rero kongera kugarura abacancuro bose kongera gushora mu ntambara biremereye gutya kandi aba bantu Kisekedi yongeye gushoramo amadolari menshi baratsinzwe ubushize ino migi igiye gufatwa ni ikimenyetso kigaragaza ko M23 ishobora kubigiye gufata umujyi wa Uvira ikindi kimenyetso kibigaragaza ibindi bimenyetso wenda reka tubireke byaba ari iby'ubutasi tukatubireke oya ntabwo tubireka niba biri rusange bivuga reka mvuga ibiri rusange biri kuri Twitter urumva reka nze nge kuri Twitter nkwereke ibyo yavuze Monsieur Corneille Nanga kanze ndabikubwira kubona ntari ku hano kanze si ntuza yanjye yagiye hese
ushaka kuvuga iki kanze gatoya nkwereke kuko kuri Twitter umusaza yabyivugiye inde muko nanga kandi n'ibimenyetso rega twebwe tuba tugira ngo tubahe ibimenyetso bifatika atari bya bindi by'abantu baza hano bakababeshya ko bajya kuntuza bose twebwe ko atari ibintu byo kuvuga ngo twebwe turababeshya tubabwira ibintu by'ukuri bifite ibimenyetso bihari urumva ako sinzano Twitter yanjye yagiye hera ntacyo bivugeyo ko twihuse kuko dufite amakuru menshi tugomba kubwira abanyarwanda muri kino gitondo ndetse n'abarundi n'abandi bantu bumva urubuga tuvuga urunimi tuvuga bari hirya abavuga Rwanda phone nguyu Corneille iyo ni parodi ariko inde ureba hejuru aho ngaho ni parodi ni umuntu uba wiyitiriye ntabwo aba ari konti officiel ariko nta munese ugira ngo iyo konti hari abadafite ukuri kuraba gufite nabo ati Uvira soyez déjà prêt pour accueillir nos veillards hello veillards hello urumva ko ati Uvira muriteguye iyo ni parodi ariko ya ntuza ya Corneille nanga ntacyo bitwaye ahubwo tuhite tuvuga kuri uno mutaramu General Muhozi nabyo ni Muhozi nawe ni ikimenyetso kigaragaza koko Uvira iri muri iyi nzira Muhozi ajya avuga ibintu nawe bikaba wagira ngo araravuga dore Muhozi ibyo yivugira kuri tele ati reka mbivuge gutya muri aya magambo ati imirwano niramuka yadutse mu bice bikikije Uvira muri Kivu y'Amajyepfo ntituzahwema kwagura igice dukoreramo ibikorwa dufite ingabo zihagije zo kubikora ayo ngabo ni amagambo y'umuyobozi w'ingabo General Muhozi Kainerugaba wa UPDF yavuze ko yiteguye kwagura uduce akoreramo ibikorwa bye mu gihe intambara yaba igeze mu mujyi wa Uvira. Uyu general usanzwe ari umuhungu wa perezida rero Kaguta Museveni yabitangaje mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa X. Urumva Muhozi se avuga ibyo atazi ni umusazi. Uyu general Muhozi ntiyigeze avuga niba kwagura igice cya UPDF ikoreramo ibikorwa byayo bya gisirikare bivuze ko izaba igiye kurwana ndetse n'uruhande izaba ishyigikiye ntabyo igeze avuga. Yavuze ko ntabwo igeze avuga ko azaba ashyigikiye mu 23 ntazaba ashyigikiye FARDC, we yavuze ko azagura ibikorwa bye bya gisirikare. Hanyuma ariko yahise ari koroza arongera ati icyakora mu bundi butumwa yongeyeho yavuze ati nahoze mfite inshuti yitwa Sultani ako make ati nahoze mfite inshuti yitwa Sultani. Ubwo bishatse kuvuga iki mwabantu ngo mukunda kujya impaka n'abantu barahanga kamukunda kujya impaka cyane kuba General Muhozi Kainerugaba yavuze atariko yamaje aravuga biriya urumva arangije atariko nahoze mfite inshuti yitwa Sultani Makenga. Yavuze kandi ko mu bitazongera kubaho na rimwe ari uko abacwezi bazarasana n'inkotanyi. Urumva abacwezi no ubwami ngo bwabara muri Uganda bw'abamuhozi bw'abanyankore ati ibyo kwabacwezi ati kurasana n'inkotanyi ibyo ni ubucucu bukomeye tutazongera kugira. Ati rero man ishobora byose uzadufashe. Said ariho woza ni muhize muyumva. Said ariho ntiyumvikana ko ubwo yarayemo yibutse intambara ya Kisangani Uganda bwigeze gukozanyaho na Uganda. U Rwanda ariko rurabakubitaye Kisangani maze u Rwanda ariko rurabahona. Intambara bishobora kuba bivugwa yuko ishobora kuba yaratsinzwe n'u Rwanda. Ubwo rero Muhozi akavuga ati ibyo ntibizongera ntabwo tuzongera kurasana n'inkotanyi. Ariko ubwo se angaha nanone ariko naho bihuriye we boretse aho nta ntuza nta kantu wumvamo twikomereze. General Muhozi yatangaje amagambo mu gihe hari ubwoba bw'uko umujyi wa Uvira ugomba wa kabiri munini mu ntara Kivu y'Amajyepfo ushobora kugira gute kuberamo imirwano mu gihe cyavuba. Iki kimenyetso cya Muhozi se cyo twaba tufunikiye kuri Uvira. Kuri ubu rero uyu umutwe mu 23 n'ingabo za leta buri ruhande rurashinja urundi kuba zikomeje kurunda ingabo ndetse n'intwaro hafi y'uyu mujyi byonyine. Iki kimenyetso cyo kuba impande zombi
ziri kurunda ibitwaro n'ingabo nyinshi, cyo si ikimenyetso simusiga ko gishobora kugaragaza intambara ikomeye ishobora kubera muri Uvira mu gihe ingabo zirimo zaba zinangiye. icyo ryose twakivuze cyo kurunda intwaro nyinshi hariya niho hasigaye intambara. Kandi gufata Uvira kuri M23 bisobanuye urugendo no gushyira akadomo ku ngabo z'abarundi ziri muri Kongo, zimwe mu gizihanyanyaza. Bivuze yuko umunsi M23 ifasha Uvira ingabo z'abarundi zikagenda zigahungira iwabo, abandi bantu baba basigaye muri resistance ni ba FDLR. Kandi abangaba amasezerano ya Washington hagati y'u Rwanda na Kongo abavugaho. Hazaba hasigaye Wazalendo n'igisirikare cya Kongo, icyo tuzi ko bari wiki. Hazaba hakurikiyeho kumanika ibiganza, kumanika imbunda. Ibiganza se n'abatera amakofe bazamanika imbunda. Kumanika amaboko nkijya abantu muri kurwana muri babiri ukamanika amaboko bakutsinzwe. Icyo bita horeme, kumanika amaboko. Nago iyo umanitse amaboko imbunda uyishyira hasi. Kuko iyo umanitse amaboko kugaragaza yuko ntabwo bayishyira imbunda, bazishyira no gushyira hasi intwaro. Mu gisirikare niyo umuntu agufasha imbunda ukayimanika gutya hejuru ahita abona ko utakigenda ufite ubushake. Oji urayijugunya ukayishyira hasi ukamanika amaboko. Niyo wayimanika biremewe. Manika amaboko cyangwa se ukayifata n'amaboko yawe ukayishyira ku bitugu gutya. Ibyo bigaragaza ko bisoboka batarakugeze iyo urashe hejuru. Nanone tanimo kurasa adversaire bakakugiraho urasa hejuru, nabwo uba wamanitse. Ariko icyo gihe umujyi bita Beni wo uzafatwa mu buryo bworoshye. Beni bizaba ari urucabana hahandi ubutegetsi bwa Kisekedi muri Kivu y'Amajyaruguru bukorera, aho General Kakule Somo Evariste akorera. Hari bizaba byoroshye. Hanyuma twakoze Paul ku rubuga rwacu hano rwa YouTube tubaza abantu tubabaza ati se bataramu murabona gute ibi se M23 birashoboka ko ishobora gufata umujyi wa Uvira vuba? Abantu 80% basubije yuko bishoboka. Abandi 20 bo baravuga bati ibyo n'amateka nama ibyo murimo ntabwo bibaho. Hanyuma rero abantu tubibutse ko nubwo turimo kuvuga bino bimenyetso ariko ntago bivuga yuko ariko bizagenda. Ariko ibi bimenyetso ndabirentinga kuri 75%. Iyo 25% bishobora guhinduka wenda ibiganiro birimo kubera Doha bikazasinywa, intambara igahagara M23 itageze Uvira. Wenda iyo 25% leta ya Kongo ishobora kwijajara n'iryo shoramari igatuma M23 itahafata, wenda ikaba yanasubira inyuma ikaba byabarwanya. Kuko ndimo ndabona amakuru arimo kuva nk'ahantu bita Kabare, mu karere ka Kabare. Ahangaha ni hafi ya Bukavu, harimo kubera intambara ikomeye za Warungu. Ngo bana bataramu ba FRDC nabo bafatagije ngo bashaka kongera kwisubiza umujyi wa Bukavu. Ibyo rero ni bibera mu ntambara, twege tubaha amakuru ahari ariko ntabwo tuba ku rubuga rw'imirwano. Ubwo rero bivuga ko hari igihe n'ingabo za Kongo zatsinda, ariko pourcentage nini iri kuri M23. Buretse ngo ingabo za Kongo zigira ziti zishobora gutsinda, bibaho bishobora. Karori twebwe turabanyamakuru sibyo? Twebwe ntago turwana, none se tureba ibiri ku rubuga rw'imirwano. Ku rubuga rw'imirwano so iyo abantu barwana ku rubuga rw'imirwano se ko duhora dusesengura ibintu byabaye. Urubuga rw'imirwano intambara iriho ubona iki? Njyewe nakubwiye ibi, naguhaye ibimenyetso nibyo mbona. Ibyo bimenyetso birahagije ko intambara ingabo za Kongo zayitsinzwe. Ariko nta wabura kuvuga ko bishobora no guhindukira ku mpamvu izi nizi. Bishobora no guhindukira atari no ku mbaraga. Okay, ku biganiro. Mpamvu z'ibiganiro byo birashoboka. Ako ku mpamvu yo kuvuga ngo nukurasana. No kurasana byashoboka. Nabyo mbonye. Kandi ibyo mvuze ibyo ntabyo barimo gufata miliyoni 7-10 z'amanyarwanda ku kwezi. Hanyuma uwa mbere yafataga ngahe? Uyu munsi wenda abambere bakaba baragiye kuza abantu se ntibakora revenge bakagaruka. Ariko ye bibaho, ni ibintu bibaho, ni ibintu bibaho cyane rwose. Urabyemeje? Ni ibintu bibaho, ndabyemera rwose. Bibaho yego nibyo, ariko kuri ubu ngubu nta biriho.